ザボリン社。ariko Imana irabitwemereye kugira ngo twongere duhure. Imana nishimwe. Twese haleluya. Nitwa Cyprien Hakizimana, niyo mazina yanjye, ariko kandi ndi umukozi w'Imana nyobora mu Gatenga, kuri ADEPR Gatenga, aho niho sengera. Twavuze byinshi muri iki cyumweru, kuva ku wa mbere kugeza ku wa kabiri. Ejo ntitwabonetse bitewe n'impamvu zimwe na zimwe nari nabwiye umuyobozi, ariko ziturutse cyane ku kirere. Hanyuma uyu munsi rero tuvuga ko Imana tubashije nanone turi buze, ariko ndashimira Imana ko iciye inzira. Ndagira ngo rero dusome igitabo cy'Itangiriro, igice cyaho cya 41. Ndababwira aho tugiye gusoma iri jambo muryumve. Dusome. Imyaka ibiri ishize, Farawo arota ahagaze iruhande rw'uruzi. Mu ruzi havamo inka ndwi z'igikundiro zibyibushye, zirishiriza mu mfunzo. Izindi nka ndwi z'umwaku zinanutse zirazikurikira, ziva mu ruzi zihagararana na za zindi ku nkombe y'uruzi. Za nka z'umwaku zinanutse zirya za nka zindi z'igikundiro zibyibushye uko ari zirindwi. Farawo aribambura, arongera aribikira, arota inzozi za kabiri. Ngo amahundo arindwi ahunze meza ameze ku giti kimwe, maze andi mahundo arindwi y'iminambe yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba akurikiraho aramera. Ayo mahundo y'iminambe amira ya mahundo ahunze, atsibaze uko ari arindwi. Farawo aribambura, amenya yuko ari inzozi. Kugira ngo wenda tudatinda dusoma, turaza kubivuga mu buryo bwo kumvikanisha icyo twashatse kuvuga. Tumaze iminsi tuvuga ku gihe, twavuze igihe cya mbere cyo kubaho, tuvuga n'ikindi gihe cya kabiri cy'amahitamo, ariko uyu munsi tugiye kuvuga ikindi gihe cya gatatu kiba mu buzima bw'umuntu, ni igihe cyo gucunga neza ibyo yagize gute yahisemo. Iyo uvuze igihe ubushatse kuvuga iki? Iyo bavuze gucunga neza ibyo wahisemo cyangwa se witoranyirije wemeye muri cya gihe cy'amahitamo, hari ibyo warahisemo, hari uko warahisemo kuba, hari ukuba waratekereje, none rero bikaba ngombwa kuhitamo ngo ndacunga amahitamo yanjye muri ubu buryo. Uyu ni umwami Farawo wayoboye ibihugu byinshi,
yaje kuryama abona inzozi zikomeye ariko atari afitiye ubusobanuro bwo kumenya ngo ziravuga iki cyane zivuga iki ngo abona ahagaze ku nkombe ngo yitegereze akiri ku nkombe z'uruzi ngo abona inka zibyibushye zirazamutse zivuye muri rwa ruzi zirangije zijya mu kibaya aho ngaho zirarisha ariko ari inka nziza ziryoheye amaso z'igikundiro agiye kubona nanone inzozi zikomeje ngo abona zikurikiwe n'izindi inka zirindwi zananutse z'urubaho ubona ko ari iz'intege nke ngo zigenda zihagararana n'izindi aho zari ziri z'igikundiro ngo ariko agiye kubona abona za nka z'iminanu zirahindukiye zimize za nka zimishishe kandi ngo yitegereze abona za nka zimize za zindi zimishishe ntizirenze ngo zibyibuhe ubu niko n'ubuzima burimo turimo bwa none bumeze inka z'iminanu ziri kumiriza ibyibushye farawo arakanguka ariko ntiyatinda kwicara ahita yongera aribikira araryama ngo agiye kubona abona igiti kishaka kirameze ngo abonye kimeze abona kirahunze pe kintu bita guhundagara ku isaka rihunze rimeze neza ngo agiye kubona ngo abona ngo hahise hazamuka ikindi giti cy'iminambe kitagize uko kimeze kizamuka iruhande rwa rya saka ngo nacyo gihita kimira ya masaka yarahundagaye farawo ahita agira ubwoba aribaza ngo sindamenye ikintu kibaye yarabonye ibihe bigenda bimira ibindi ibihe biraza bikamira ibindi bigenzi byabyo yahamagaye abasobanuzi ahamagara abagabo bahanga yari afite b'abakonikoni b'abarozi biwe aravuga ngo narose inzozi zikomeye ariko sinagize ubusobanuro bwazo baragerageza ariko ntibyakunda kubimenya bariyeranja ngo babihimbe ariko biranga cyakora umwe mu bari baraho aravuga ngo hari umuntu nzi ushobora gusobanura izi nzozi ni umuntu uba mu mwuka w'Imana ashobora kugusobanurira izi nzozi ariko ntari hano aho ari arafunze farawo asaba ko bafungura uwo muntu kugira ngo aze asobanure ibyo yagombaga gusobanura uyu mugabo ahageze Yosefu yatanze ubusobanuro bw'inzozi byamusabye umwanya munini gusobanura ibintu bitari bimenyerewe n'umuco wari ugiye gusa n'uwinjizwa mu gihugu utari utuye uhari ni umuco wo kumenya guteganyiriza igihe cy'ejo aramubwira ngo inzozi warose ni inzozi zikomeye ni inzozi ziri bugusabe imibare ihambaye ni inzozi ziri bugusabe gutekereza
ninzozi ukwiriye guha umwanya nuzikinishe. Aramubwira ngo biriya ziriya nka wabonye zimishishe nibihe birindwi n'imyaka irindwi igiye kuza mu iki gihugu y'uburumbuke. Aravuga ngo iyo myaka izavaho ihita ishorerana n'indi myaka irindwi. Y'inka z'iminanu, mbega izo nka z'iminanu zasobanuraga ko iyo myaka irindwi nirangira hazakurikiraho indi myaka irindwi y'inzara mu gihugu. None rero iga ikintu bita guhunika, uhunikire igihe kiri imbere, uhunikire ejo hazaza, uhunikire imbere, bikore ubitekereze, gira vuba. Kuko ni iki ibi bisobanura iki kandi? Abantu benshi ntibazi guteganyiriza igihe cy'ejo. Amahirwe ya none agenda ntacyo abasigiye. Icyo babonye amahirwe bagenda bameze nk'abafite uko bayatwara. Hari abantu bagira ngo sigise ihoraho, hari abantu bagira ngo abakiriya uri gucuruza nabo bakaza bazahora baza, hari abantu bagira ngo ibintu bizahoraho, batazi ko hazakurikiraho imyaka irindwi y'inzara. Farawo yumva agize ubwoba, aribaza atari ko ni iki nakora kugira ngo inzara ishire. Ni iki nazakora kugira ngo ibyo bintu bigende neza? Unaramubwira ngo nta kindi, ni ukumenya kubika. Ubu inka z'iminanu ku muntu utarabitse ijambo ry'Imana muri we zirimo zirarimusahura. Twinjiye muri cya gihe cy'inka z'iminanu, n'ufite ubukristo butafashe za nka z'iminanu ziraza zikaba ugutwara ugasigara uri igisenzegeri. Inka z'iminanu ni ibihe bibi byangiza, bikenesha, bizana krize iyo mu buryo bwose. Niyo mpamvu umwanditsi yanditse aravuga ngo nimwivomerera amazi azaba atunga igihe cyo gukotwa kitari cyagera. Imana irimo iratwigisha kubika no kubika ibihe byawe byiza, kuko inka z'iminanu nazo zahagurutse. Imana nishimwe. Twese tuvuge ngo amen. Twese tuvuge ngo amen. Iyo abantu bari hano baba muri bicyagiye bafite ijambo ry'Imana, ukabona baratohagiye bararyakiriye, ariko iyo bageze hanze bahura na za nka z'umwaku. Za nka z'umwaku zikabambura ijambo ry'Imana bakiriye, zikabambura ibyiringiro bari bavanye mu nzu y'Imana, zikabambura icyizere bari bafite, zikabambura ejo habo hari hahari bikanga. Ndetse ibyo wamubwiriye mu rusengero yagera hanze akabona biratandukanye n'ibyo yabwiwe. Za nka z'iminanu zikabidaha zikabitwara kandi ntacyo zigiye kubikoresha. Ariko ubutumwa bwo muri aka kanya ndakubwira ngo menya gukora sitoke, uteganyirize ejo icyizere wabitse, here kugira ikintu kigira gute kibigusa. Amen. Twese haleluya.
twese haleluya. Inka z'iminanu zinjiye mu nzego zose. Iyo ugiye ugira ngo uragerageza gukiranuka uhura na ya nka y'iminanu ikakubwira ngo ibikora ntabwo uzikerekezo cyaho bijya. Ati niwakora gutya ngo uzabeho kikakwambura. Iki ni igihe kibi Farawo yari yabwiwe kizinjira mu gihugu kikambura abantu ubunyangamugayo. Muziko hari igihe kiza kikaza kibi kikambura abantu ubunyangamugayo, abantu bagahinduka ibisambo, abandi bagahinduka abanyamitwe, abandi bakigira abanyempano ngo biba abandi, abandi bakagerageza guhanura n'ibitabaho, abandi bakagira gutya babari muri ya crise icya gihe cy'inka z'umwaka. Niyo mpamvu Danyeli yavuze ngo icyo gihe kubaho kizabaho, ariko aravuga ngo ariko abazi Imana yabo. Haleluya! Ariko abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakore iby'ubutwa. Inama zatanzwe na Yosefu yavuze ngo nimumenye gukora sitoki. Niki Saduraka, Meshake na Abedenego barushije abandi bantu banyazwe bajyanwa hariya? Bari barakoze sitoke y'ijambo ry'Imana, bari barakoze sitoke y'ubunyangamugayo, bari barakoze sitoke yo kwiyubaha, bari barakoze sitoke yo kwihesha agaciro. Bari baravuze ngo ntidushobora gutandukira ngo dutatire igihango twagiranye n'Imana. Baravuga ngo ntidushobora guhemuka. Baravuga ngo nubwo duhuye n'inka z'iminanu, bamwe batakaje ibyiringiro. Menye bashobora kuba bari bafite abantu baba bana babwiraga bati twebwe se ko twabikoze tutari y'ibishyimbo hari icyo bitwaye, kuko muri iyi minsi duhura n'umuntu akabwira ati ariko se nimugakabye. N'ahandi barakizwa. Ariko Saduraka na Abedenego na Meshake baravuze ngo nta mpamvu twahagurutse. Turi abantu bigishijwe, turi abantu bazi Imana, twarakoze sitoke. Turavuga ngo nta kintu cyatuma dutakaza indangagaciro na kirazira by'ubunyangamugayo naho Imana yacu yadukiza cyangwa ntibikora. Nta mpamvu yo kubararira ikigirwamana Nebukadinezari yakoze. Yosefu mu nama yatanze yaravuze ngo mureke ikintu bita ubujishi, nimukore sitoke, mukore ibigega. Icyo cyari ikintu gishya mu gihugu cyo kwa Farawo cyo gukora sitoke. Ntibari babisangana, uretse no kumenya icyo inzozi zisobanura, ariko ntibari bazi gukora sitoke. Umukristo utagira sitoke muri we biroroshye kugwa. Impamvu reka mbabwire, nkurikije amasengesho dusenga, nkurikije n'imisa abantu biyiriza ubusa, iyo baza kumenya gukora sitoki hari ibyaha biba bitagikorwa. Ahubwo basa n'abantu bavomera mu jerekani iva akaza akirigwa ha, bakamuhata ijambo ry'Imana, bakamuhata amasengesho ubuhanuzi akabwumva, ariko kubera ko yazanye umutima uva, yazanye ikivomesho kiva, yagera hariya kugeza ku wundi wa gatatu biba byamushizemo. Dawidi ikintu cyamushoboje kuba intwari ni iki? Yaravuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo nagucumuraho
kubika ijambo ry'Imana mu mutima wawe ni ugukora sitoke y'igihe kinini iteganyiriza bya bihe by'imwe bizaza bya bihe by'umwaku bya bihe by'umunano bya bihe bitari byiza. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Narabwiye ngo igihe gikurikirana n'ikindi gihe. Igihe kiza gihetse ikindi gihe. Icyo bikora iki gihe gikora n'ukwijishura icyo cyari gihetse kigasigaraho ikindi gihe kivuye. Ibihe birakuranwa. Sinza akakaniba mwarimu kumvise. Igihe kiza gihetse ikindi gihe. Noneho icyo igihe gikora kijishura igihe cyari gihetse kikagisigaho kuko nta hantu hajya hasigara rivide. Kandi nta gihe cy'umwana kibaho. Igihe cyose ni igihe gikuza kuko kigira abo cyica n'abo gikiza. Ariko abazi kugendana n'igihe kije. Iyo wamenyereye kuba mu gihe na cya gihe kije ari gishya. Kandi igihe cyose kigira umuyobozi. Niba ufite ibihe byiza, hari umuntu ubihagarariye ku buzima bwawe. Hari uri kugufasha, hari uri kuguhereza, hari uri kukubwira ngo genda mwana, ese wariye, ese wagize gute, uwo ni uyoboye igihe cy'iwawe. Ariko hari undi ufite uyoboye igihe cy'undi. Hari igihe uyobowe n'igihe cy'umuntu uri kukubabaza ukabura aho umukwepera. Akaba ari ugihagarariye pe. Icyo kikaba ari igihe cyawe. Ariko humura kuko igihe kiba gihetse ikindi. Icyo nacyo kigiye kwijishura kigende wakira ikindi gihe gitandukanye n'icyo wari urimo. Nicyo dushimira Imana nuko ibihe bigenda bigira gute bikurikirana. Twese tuvuge ngo amen. Nta gihe cy'umwana kibaho. Uko niba bazakubwira ngo umwaka wa 2022 2023 ibyo byose birangana bigira iminsi 330 bitewe n'uko bigabanya. Nta wundi mwaka uzaza ufite iminsi 1000. Nta n'uwo wategereza uzaza ufite 2500 cyangwa nguze ari mutoya ufite iminsi 100 imyaka irangana. Kandi nta gihe na kimwe uzigera wumva abantu bakomera amashyi bose. Igihe cyagushimishije nicyo cyababaje abandi. Dore bivuga ngo umuntu agira igihe cye. Igihe utekereza ko cyagushimishije nicyo cyababaje abandi. Uwakugiriye neza kubera ko ari mu gihe cyo kugirirwa neza niwe muntu wa mbere w'umugome ku bandi bantu. Niyo mpamvu uzajya kumva ukumva urimo urashima umuntu ukavuga ati kanaka nifura uri iruhande rwa kavuga ngo uvuze ngo iki ngo ye kanaka nifura ubugome bwe ukavuga ati ariko se kugewe nagiye kwa muganga ngasanga niwe waraye ijoro akafasha amasaha yo gutahakanga no kugenda ifisha akayinyandikishiriza uvuga ko nukanaka ari nuko yagusanze mu gihe cyawe cyo kugirirwa neza ariko ubundi neza ntabwo ari yaremyemo urya ni mubi ntujya gusanga urasanga umuntu wakurokoye yarisha abandi abandi yarabanogonoye. None se mushobora kuba sinzi na mwarabaga mu Rwanda ariko mwari muhari mu gihe cya gacaca wazanaga umuntu yaba ari hariya ukavuga ati yu dore umutagatifu dore umutagatifu dore umutagatifu dore umutagatifu waba ukibaraguza gutyo hagahita hatera undi agatoki ngo urimo uravuga ngo uriya ngo ni iki akamaze atese ntubizi ubwo narishatse kumvikanisha iki
narishatse kumvikanisha ko igihe wowe wita cyiza atari cyo cyiza ku bandi kandi wakugiriye neza se wagiriye neza abandi ahubwo byatewe n'igihe wari urimo kuwaruhuye n'igihe cyo kugirirwa neza kigategeka umuntu kugirira neza ariko ubundi ntabyo afite. Njyewe kubera kuba kuyobora ahantu hatandukanye hari aho ugera ugasimbura umuyobozi uhari wamusimbura hakagira abandi bantu baza bari barahunze bakaza bakagutonaho ukaba ari butumba kenshi ukabagira abadiyakoni ukaza kuzuza inuza zabo cyangwa se amasezerano yabo ukaza ugakora ibyo ugomba gukora muri iyo periode yawe bakaba bishimye ariko babandi bari bishimye wa wundi agihari bakaba baricaye muri iyo periode basenga ngo uzagende. Niyo mpamvu mu buzima bwawe utegereje amashyi y'abantu bose uri ndupfa nayo ubonye ntabwo ushobora kubona abantu bazagukomera amashyi bose ntibibaho niyo waba Imana maze Imana hari n'abantu bayanga kandi itabi wabo inani sambi bariganya barabizi ko baba ku isi yayo barabizi ko abana babyara ari barema barabizi ko ari ba umwuka wo guhumeka barabizi ko ari yabahaye ubwenge barabizi ko ibintu byose bite mu ruhare ariko hari abantu bitora akavuga ati turakwanga wa mana we twaranakubuze ngo tukwereka aho tubera abantu. Niyo mpamvu nayo yabahimye ikirarira mu ijuru ikaza mu isi nko gutembera maze mu isi ikahashyira amaguru ngo n'intebe y'ibirenge byayo irabazi abantu bayibonye mu maso ntabwo yakira itiku ryabo. Ubwo rero uramutse ukeneye ngo abantu bagukomere amashyi bose bizatinda buriya ujye no gushakana n'umugabo wawe siko bose abiwanyu babyemeraga naho usengera bose siko babyemeraga gusa nuko Imana ari umuhanga kubera kwigenga ibihe igenda uzubaka mu buzima aho tugana ni heza aho twerekera Nesto Elebine ni heza ni heza ni heza abantu bose bitwaye neza mu gihe hirye nibo barama bararama bakabona byinshi nyamara ubuzima bwabaranze bwasaga no guceceka no kuvuga ngo ibintu byose birashira. Mana ndagushimiye uri de poste la menere de ko ontana epifoleste inka zimena nuzatwaye ibihe by'abantu hari igihe cy'iminano cyatwaye amasengesho twari dufite cyatwaye ibihe twagiye tugira ariko ndagushimira ko wibukije abantu gukora sitoke kuko waravuze ngo nimwivomerera amazi azabatunga igihe cyo kugotwa kitari cyagera ramine le pola sans regret de fal rapotaya sini minidrere talapise minegere ndagira ngo igihe cy'ijishura ikindi gihe cyiza cyari gihetse mu mugongo wacyo igihe gikurikirwa n'ikindi gihe ku buzima bwawe igihe gikurikirwa n'ikindi gihe ku gaciro kawe igihe cy'amarira gikurikirwa n'indirimbo igihe cy'amaganya gikurikirwa no guseka igihe cyo guhomba gikurikirwa no kunguka igihe cyo gutakaza gikurikirwa n'igihe cyo gutora rabara salabire foro nangotaya samini mini wiridrere ila wayaza kosantrere viwa mine dotari si mini godrere ibihe byawe byaragiye ariko Imana nigarura ibihe ibihe by'indirimbo byakuvuyemo amasengesho byabatakaye ibihe byabo byaragiye ariko umva Imana iragarutse tarapele rapa yasanango nelebe sine de contra epifocrere zamuye ibiganza byawe.
ala barastela bwira imana yawe hinduranye ibihe bwira imana igenga ibihe ihetse ibihe ihindura ibihe byawe ihindura ubuzima bwawe ihindura ejo hawe ila pala fola bire ihindura ejo hawe akira ibihe ibihe by'imana ibihe no bepere ibihe umuririmbyi yaravuze ngo ibihe senga uwiteka binyemeza yuko asubiza ibihe bisenga uwiteka bintarura mu magarara ibihe senga uwiteka bingezaho akira imana ihindura ibihe byawe imana ireme ibidasanzwe mu bihe byawe imana ireme ibihe bishya rambura ikiganza wakira ibihe bishya akira ibihe bishya ndumva ari ubuhanuzi nguhanuriye akira ubuhanuzi mu izina rya Yesu akira ubuhanuzi ndumva repose talebine mpagaze mu ijwi ry'ubuhanuzi wari uri mu gihe cyo guhangana ariko ukiye kuba mu gihe cyo kurangiza kw'intambara yawe wari uri mu gihe cyo kwiheba ariko akira igihe cy'ibyiringiro wari uri mu gihe cyo gutsindwa ariko akira igihe cyo gutsinda wari uri mu gihe cyo gutakaza ariko akira igihe cyo kwakira abahari dutere haleluya cyane tera haleluya gatatu akira ubutsinzi mu izina rya Yesu akira gukomera ukomejwe nayo akira ubutabazi akira guhembukira imbere yayo umenye kubika ijambo ryayo mu buzima bwawe hari ikintu Imana iri bukore hari ikintu Imana ihinduye ndategeka indwara iyo ariyo yose ndategeka karandi iyo ariyo yose ndategeka imbaraga zaguhigaga ndategeka igicu cy'umwijima cyari kigukingitse ndakimuye ndagisohoye ndakimuye mu izina rya Yesu ndakinanije rekura asante sana asante sana asante sana asante sana asante sana hura ni gihe cyawe menya gucunga igihe cyawe wigipfusha ubusa gikoresha uko kigomba urakoze Imana yacu urakoze kutwigishije tuguhaye amashyi mu izina rya Yesu Kristo amen amen